tuvugana munywanyi wacu Faustino yicaye Dakari manager yicaye Dakari nawe ni manager ko mari ukumbwira si yakara yakara aravuga karagi agiye akara ampaye nkare arava sene ko yagana ari Dakari na haruwanwa mfirimye rwose haruwanwa mfirimye ko yageje ariko siwe shaka kubanziriza abi Dakari mwe mwaretse mutabakomanga tubanzirize Kigali buryo wibaka no kwivuka baza kagura baho Rayon Sports wagiye yibwira ati umukinyi wa Bugesera witwa runaka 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 rero ndasaka batari ko muno wajajajajaja amwamaga samabwa harya muzungu witwa ndirindi Olivier Muzungu Olivier nirindi oya nokuvuga ngo muzungu naka ni nickname dushime mama uyu musore aya makipe atatu yose akomeye I Kigali yamushakaga yose yamushakaga ari guhera kuri Rayon Sports watangiye ubwira bari bakizuriraga bashaka amafaranga bise minyabwoba ndavunira cyari ya yindi ikipe yitwa Police Football Club ni ya yindi ntakintu yijeje ariko nibijya gukomanga ibugesera bakayimbwira taperi yarasuhuje hano arangije kontara kandi ninabizi ninabiye gutubwira aperi niramukoze ngo aperi yamukije ariko ngo baramagara ngo tubwirane ni mwiza ni wacu yahamagaye gahiki sidahizi guhamagara gahiki muri ye aperi yatubajije ibyo batinge ndi mu bugesanye nitwa gahiki ni umwana wa aperi gahiki kuko tumukinyi witwa ni muntu uza muzungu Olivier cyangwa se dushima imana Olivier bimeze bite ati ndiyo bwana ndiyo bwana ndiyo fande ubwo rero polisi nayo yaririyo yaririyo ngo yahamagaye umwana avuga ati genda ntajije na aperi dufitanye diro ahamagara muri polisi iragendera komanga no muri Bugesera amashami abizi ko babanyeyo harimo na bamwe ba polisi batuyeyo aravuga ati reka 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 tibyo byararangiye umukinnyi wa aperi tibyo bajire barabinogeje ati byararangiye ni hari umuntu polisi yanagura izamuke ubwo atari ko z'abakinnyi bose bazabiye ikipe imwe niko ntuza ntiyari ntihari hariyo jire Jire avuye Kigali mu vice president abakiraho ariko abagifitemo n'abakaboko ko natubaye akaboko kabakaki no wundi bijuti yawe ariko se wundi mwiganye wese naga sikeske yimukiye ahandi bo twiganye ko twiganye ara za muzi umuntu mwiganye za kaminuza na za ato karenzi se sivuye mu minsi ya kuvuga karacyafitemo ariko ikara yaragarutse umva cyane anariyo muza mu minsi ya nyuma shaka azizirikanye nabonye yibika navuga ati mwari mwaraducyuriye iki imana imana igucira icyo hajya ngo babivuga gute imana igucira umwanza gucira ko bona igucira yarasuti inyuro 999 buryo agira ibintu by'inyuro byinshi cyane utunyirikamo kakujunyikamo ibintu bikomeye no muri za kaminuza buryo yajyaga ngo ni hejo yo gucira yaje kujunyikamo umuyi cyo uretse ko mujyana kanazemo n'umwanyi nyine kuri nyoro yera n'ese ya ati akavuga ati mwari mwaratumanuye none dore turagarutse ubwo yakomeje agaruka n'ubundi aracyari hafi none ubu ngubu yahigane kuri zo yiswe n'ahandi kuri mukubwa n'abahari kwahirimbara ariko hariya naho ngo yari yaragiye yari yaragiye ariko nawe yaragarutse yaravuga ati ikipe yacu mwarimu yishe Bugesera none ndagarutse reka tuyizaho ariko siko nabonaga na Grand Frere we match zose wowe bari baragarukanye rwose umunyamabanga yaravuze ati mwari mwarayishe ati kipe yacu manuke yo muri karitsiye yo kwivuko yari yashizemo akaboko ke kandi cyane rwose none akaboko ke ari kugahuza na none akavuga ati muzungu urajya kugenda ntabwo mbaga agenda ntabwo ubyibuka urajya kuzunguruka hehe urajya kuzunguruka muri izo zindi za Rayon Sports na za polisi waje uko umuzungu wa hano muri aperi muzungu rero ni umukinnyi aperi wa mugani wawe icyo uvuga cya bajeti wenda ishobora kuba itarakora mu mufuka ngo iyibwire batanazi urumva ariko promesa arayifite promesa ya aperi yararangiye yashyizweho vi urumva none se polisi niba atarasinya kuki hatakwidumukiza umuntu polisi ya cyari yanyabwoba ni yanditse nyaperi we tumukinnyi wa aperi none muri transfer kumvikana gusa kumvikana atagira amafaranga uriya mutangaza uriya muntu waduhaye ziriya habari buriya ni uwa polisi
nashatse kumubwira ngo mubirane muracyara abanyabwoba n'ubuze nabakritse ko baje babitaga ngo gatinye reka tuvuge tuti ubundi narasinya nange rero byitwa ubundi transfer byagenze ibyo transfer umukinnyi amaze gusinyira ikipe iyo atarasinya na bunindi yajyayo na marine na turagera no kuvunda n'ubundi babakuye amavuta ku munwa n'ubundi babakuye amavuta ku munwa uko fosse nyira bivugaga iyo ubaye umunyabwoba ukavuga utahantu haperi yakomanze ndetse bakanaganira ndajyayo ndabatirimura ndabanitwa zotanga niya yariye ya mbere aperi yazage tumutwa ushobora kubijyamo ukamubaza uti aperi yabiri kuguha iki cyumvikanye iki icumi n'icana ahantu bitandukaniye noneho cyangwa se eshatu turaguhebye n'izi bonasi muzi ko polisi ifite budget imbere ya aperi amafaranga burya ibyo afite yigusinya ishuti yabona nyuma y'iminsi itatu urumva iyo ntabwo ari ibyo babumva uzareba niba ukora transfer imbere ariko nabimenya nabimenye itarasohoka neza rero ni dasi yarasohotse abantu barimo bararya amafaranga ndetse hari abamaze gusinya polisi reka tugume muri aperi ariko nyine ubwo tujye twagendaga polisi ba institisi ihorana n'iyo ihorana amafaranga bo urumva polisi nyine isanzwe iyi polisi niyo bakora regisiyo ntabwo ekipe yawe football igira konti yindi konti y'igipolisi yose bajya gupfupfunyura bo ntabwo bagira konti ya polisi bose bakora regisiyo bakajya gusaba amafaranga muri polisi uzi ko mutangaza umukinnyi ashobora nko gusinya uyu munsi uku kwezi agahita aguhemba polisi iyo usinye ariko amafaranga ahari icyo mvuga igihe cyose utarasinya amasezerano ikipe ariko polisi iratinya ariko yatinye bavuga ati aperi yaramutwaye polisi imanika mu kwigenga ba kirisiya bizabagura nyine nawe nawe iragenda itinya ubwo rero polisi tukirimo iyo ngiyo tubwiyeho na aperi bagonganaga erija yewe rero ntidane udufaranga ngo twa mbere yari yaragiye aducengeraho rwose asangira n'abariya ku nkoko za polisi hariya i Remera kuri hoteli agiye amakoko y'abapolisi udutike akadutahana ku mugoroba atashye we na manager ngo none nyiri umuringa yaje nyiri umuringa polisi ngo yashaka kumuha miliyoni 25 z'amanyarwanda nyiri umuringa niyo mpamvu nanjye mbabwira ntarahuzagurika ese nyiri umuringa ejo twavugaga abataka bo muri San Pedro tuvuga abataka banyuze hehe none igeze no kumwataka wa Bugesera nyiri umuringa yavuze ati uyu mukinnyi amaze gukanda ya muri nasiyonari ubwo nyiri umuringa uvuga na aperi ati uyu mukinnyi amaze kugera muri nasiyonari bigaragara ko agiye gukina n'ubundi nta mwataka w'umunyarwanda twari dufite ugaragara nibatayipa nibayanike kandi ndabona ntacyo kandi tubonye undi mwatsa ko umunyarwanda anihereye kandi polisi ngo byari byarageze kuri 80 ku ijana bivuga ko polisi igitinya nyine nayo yari iyongiye kandi yari gukubita ibango biranashoboka ko icyatumye bamugarura mu mwiherero igitaraganya ariko nyiri umuringa nawe yashyizemo akaboko nawe yashyizemo akantu nabyo birashoboka nako kantu karimo umutoza ngo arasizoraga bakajya bamwenyura ati cya gitoza ni kizima atuburanira nacyo ni icyacu ariko ngo nacyo kigapushingwa n'uwo mukozi mushya wagiye muri aperi ntabwo umuzi izi mbaraga mutanga zagiye zikuyeho kakanyara rurida kakari na joro agafasha akishyura ntabagarutse ariyo kumugaragara ntabwo gahenda humura banamugura n'akandi wowe mvuga cyane urumva mvuga cyane nanjye ndakubwira akaba rero uyu mugabo biciye kuri Rwasamanzi urumva yajyaga mu matwi y'umutoza akavuga ati bushinga abona ubwenegihugu urumva hakaza uwitwa mugabo Alex nawe ati shyiramo akaboko urumva rero ndasaba abantu bari bamukikije hakaza na Jimmy Mulisa n'umwana wabo ese aperi ko itangiye guhuzagurika mu mirokiritire Faustino ariko mu minsi ishize yavuze ko ntacyo atwaye ku rwego rwabo oya nkurikije ariko oya nkurikije amakuru Denis yatubwiraga mu minsi yashize kandi nabo bahari San Pedro nabo bahari kina bahehe nabwiye ngo uwo azabakina nk'umwataka nyarwanda ubu batayipa nabaye niko bashobora kwihuta yajya azasimbura kuko batayipa basimburaga wowe nyine kuko batayipa basimburaga nabaye niko abanshuti niba basimbura mbawomo ubwo nawe yajya aza asimbura oya bazahangana nyine namurusha ubwo naba agaragara arakamurusha reka bariya ba San Pedro si ihame ngo bazaba bakomeye niwo tuhageze mu matsinda cumi n'icyenda oya si n'ihame ko bazaza nacyo ahubwo ntabwo ari ihame niba siri muri abo wabona itazanabagura aribyo twavuga ariyo yasanga yigumiye muri bya bindi byabo bya kera bisanzwe wa Bugesera wayeye ikagura abakinnyi bakize nk'abashayibu ubwo rero kisubirira mu byayo rwose polisi rwose
Nimunabwira manager ati tugarurire rwose ku mafactory yacu mwagiye muri yo rwose muri ke kubajya mu cyo. Niko bari yese. Kari akabunga wateka uraga urakishu nase kwenye yoba akaza nye nalasi nye murande nganye wakari yoba areka ngakomeza nisonzera mpaka nsingi yone jamutaka zaji chilikuweje na polisi ngini mira mwishu zibirijo kari na wawa unyamakuru ni kutumiri ja polisi na munu umu kwa wishu zibirijo vya nye nakuguri ya kakishu ama transporo kwa munu yungutu nye nyeri tukwa musa kwa yane tiche nago wa ishu za nye sewa mutumira kwa haribasi nye sechira tse kwa wakishu za nye wakishu za nye ibyo babyita police police yimusinyishe kuvuga ngo bije ibihari yimukubita amasezerano hakiri kare yari izi ku muntu bama barangizanyije bama oya izo ni kanasenega izo ni Fredo Karese Fredo Karese rero nta uzishyuze nzamitiyo amafaranga yo kugenda uterete umuntu n'icyo yama biba mu rwego na ibigize icyaha umukarese ntago bya ntago yigize icyaha oya keretse ubwo cyumuntu amutereta ibyo kurya tike umukombe urya tike w'umusore ngo ntanze ahera yamwe oya oya wari gisambo ahera kayamusubiye wari gisambo wese nk'ibyo katoko ko mukobwa aje umukobwa araje wamwishyuriye tike icyo wamusaba garakikwime oya yanze kuza ubwo oya ataje bwo byaba ari gisambo umwari wasezeranye kwaza namwihereye abaki ntago uzi ko ari gisambo ahageze mukicara ugashaka kumubwira ati wenda yarazi kwaje ngo musome bibiliya reka tubiringanize akakubwira ati ndakwiyamye aho ngaho ibyo yariye byose ntago wamwishyuza ntago wajya kumwishyuza leonida ubwo se oye cyaje murumvikana oye se nabwo yishimye ndi tugitira yishimye rwose rababaye mutanga zaje ariko hari n'utundi kuri nzotanga ko nawe umupolisi ngo nawe wimukeneye bimeze bite polisi nyine ariko iragenda ikuba ibirenge n'ikibazo n'icyo mva nayo iragenda ibaza ngo ariko sa peri we yagwaye ririzi niba umukinyi nta masezerano baguze iyo kipe reka mbabwire niyo mpora nkubwire ntabwo imikiri yo guhangana iba ari iyo kubeshya beshya niyo n'imyidagaduro no kunyuma y'imirimo ishobora no kugera kuri june ya nyuma ari iya mbere ikajya kubiringaniza ivuga ngo yamagara peri ati se muri tayari kugitware se iyo uhatana n'umuntu ufite ubushobozi muri ibi byo kugura abakinnyi nawe ukabagura bakubuze ko barangije kontara babwira ati muzane kopi za kontara nsome nisanga murangije ndagura mwege sasigaye mburana na reyo mburana na ferwafa ubwo kurera ijya bagize ubwoba ntibayumva babutse undi urumva uwo akabagiyeho bari barahamagara uwitwa Nzotanga arangije amasezerano bamubaza ngo aperi bimeze bite aperi yari yagwari rizi leta yasoje ngewe nzi ko yanashoje niriwe natinda mu makuru ntabwo yabariye ubusa yabariye kurutoka sasiyo oya tukandika nose nimwandika mutwandika mu gihe uzaba utazanye ririzi leta aya mafaranga uzayansubiza cyose niba byanditse mwabyandikira mu muri kontaro ntiwayijyana muri kurutoka sasiyo bagacura urubanza yari ufite kontaro yirangije amasezerano yindi akaba akuzaniye kopi yayo ukayisoma ugasanga yararangiye urasinyisha ukajya umbwira ati genda uzane ririzi leta nyuma mutinaga no kwa noteri kwa noteri rwose mushaka mwinageyo ariko polisi yanga imanza yanga uzayivuga kuri radiyo iyo utinya n'iyo kuburana rero ntabwo wabonye ko yanike aho mbatwaye gutyo nawe ubwo rero iyo nimuyereka ntimugire icyo muyitegereza mwese ubwo urumva wayitegerezaho iki kintu kandi ishaka guhindura amateka kandi itayahinduye ubwo se urumva yayahinduye ubwo kubangura na ba kirisitiya birasa kubangura na ba kirisitiya naho barasa twagiye burenge turacyari muri aperi nyine muri aperi ariko nyuma yo kuvuga ko imaze kumvikana n'uwitwa muzungu nk'uko nabikubwiraga rero nidasi baka akazoza ke muri aperi gashobora kuba gashyizemo akadomo harya polisi tuyisohotsemo
Arimo radio kubaza Rayon Sports ati kuri umwana mwikipe yagarutse. Rayon Sports. Mm. Umwana w'ikipe rero ndase. Eh umwana w'ikipe. Ariko nazayikije. Nagoye ko yasubiraye. Nazari ko umwana w'ukumbena nabwo kiyovu yagiye. Haryo undi wa gatatu ninde? Hakaza witwa Amos. Contrat yarirangiye nawe. Bamubwiye ati fati baruwa. Wewe ndabamubwiye ko atasongiye. Urumva akaza witwa Amani. Akizimana. Ibaruwa. Nawe baruwa yamaze kwicacira. Ako karimbura kazi fose. Witwa rihungu yamenye yakirikare. Toro rwandiko. Ama we. Ni kakara tunyuze. Ni kakara. Witwa rihungu yamenye ubwenge akirikare. Arandika yisezera akirikare nawe yarigendera. Urumva? Hakaza witwa Rutonesha Esbone yari nizanye muri police. Yasubira ikipe ye. Yagorira. Yagorira. Urumva? Namasezerano ubwo ntago bari mu musinyi ntago bari bamwe ntago bavuze ngo tujye kugana na Goriya bavuze ati cyacu cyiza ukavuze twamushimye turamutse urwego twakubonye ngo bagiye kugura igikase ngo bagiye kugura igikase cyagararaga gikomeye cyane abantu bari kunanirwa kugura muzungu kugura rija cyane baramanwe iri defanseri bibiri byo muri axe nuko batinya peri nyine banyamahanga baramanwe babiri bo muri axe Derrick Ndahiro arahari bihano bari yarahanwe yabivuyemo Derrick Ndahiro se we bakwirukanye barahabaye ariko ngo afite isano acyafite konta ariko ngo afite agasano ntabwo ari ikibazo ntabwo ari performance n'ibibazo se nange ndarivuze none namwe umwe mwimbindikiranye ngo hari umuntu afitanye imisano nawe muri police ngo niwe ukomeza pushinga avuga ati mwana nawe ugiye kubera ngo wabeshye umuntu ngo mabure ngo afite isano ndarutanga n'ubwo ni bamwirukanye oya ngo Derrick ngo ararifitanye zarutangana mabure niwe afite isano mabure we ntabwo ari umuntu ukomeye watuma umwene wabo cyangwa se umuntu wo muri police yatubajije ati ariko se team manager yagira imbaraga zo kugumiza umukinnyi ntibyashoka namwe muri kumwe ariko Ndahiro Derrick ngo ni Derrick Ndahiro ngo afite umuntu hari mu ushiga relationship aha bamuhana katamutabaye ubwo tujyane muri aperi rero ubwo rero urumva se nyine ko bamuhanye akabagarutse ko se ruyidata witwa Ismail Amoro Elidas Ismail Amoro ntakoswe ibyo gutizwa urumva ati muyame yuzuye ati kunyirukana kashi zanjye ntakozwe no kwirukanwa urabivuga iki hagume komeza yewe ubwo twagiye umuntu ntavuze ujye uvuga utubwo nicyo ubwo rero ibyo twavugaga naho ngaho muri polisi nyine ni ibyo byayo tuyifatanyije nyine APR ariko dukomeza nyine muri APR nanone foste ushize twakubwiraga intumwa zagiye Bugande sibyo za APR na za Zambia urabyibuka kandi numva hari Bugande ari waratubwiye ko naho za Bugande yagiye yo manager mugenzi wacu ariko yajyanye n'abandi mu bayobozi n'aba manager hari umukinnyi watsinze igitego kuri match ya Vipers atsinda kuri match ya Villa na KCC akaba akina muri KCC ariko apera wago n'umuwinga ubamaze kwerekezayo nawe ngo bagende bumva ariko KCC ngiye miraci igifurumba abantu mwe yitwa yitwa Ashraf Kiza Osama Ben Laden banze umurebe profilesha Ashraf Kiza Osama aferera mushaka Osama ni umuwinga ushobora gukina ibumoso cyangwa iburyo yitwaye neza yitwaye neza rwose muri izo mace muri scouting bakoze niwe mukinnyi bashimye barebyeze ebyiri nase ubwo ziba zihagije ra ngo bagumye barakurikirana n'ubusanzwe ngo bari bafite intumwa bagumye gukurikirana uyu nabo barebye bavuga ati reka tumanuke i Kampala na Mirembe naho tujye gusa kese irakosha urabizi kuri Denis
rukudwariye rukundo Denis uribuka yabakosheje ko 35 aranabiba ntabwo ari umukinyo ukomeye ari umukinyo usanzwe ajya na S Kigali na yarayiba n'aperi kwibarwa byoroshye atsura ni wa uburanga bari Uganda bari Uganda nyine bagiye biganira na KC afite amasezerano n'umusore ukiri muto w'imyaka 19 Bishop adushyira agafoto keretse wakabonye agafoto ke okay urumva rero ni wowe nyine si wowe nyine rero hari umugabo kuva mu gihugu cya Mali ni nimero 8 ndakubwiza ukuri ibyo tubwira niba ari ukuri aperi zarwara umutwe ni ibihuha nyine reka nakubwiye urumva n'abakinnyi buri abamanaje bagenda basakuma dore twabazanye aperi dore twabazanye ni murebe nzi muri mwakiri wa bati mutaka zagenda ushyushye bati genda ubishyushye mutaka zagenda ubisakuze cyane aperi nayo ishyuhe yakwiye tugahora nabo bamanaje akashyari moto mpe turi ibumoso nese tumaze kuvuga abakinnyi 20 na bangahe nta n'umwe aperi iragura urambagiza ntabwo urambagiza abakinnyi nuko utu munyamari rero hari umunyamari kinaga muri Arabia Saudite urumva akaba kina hagati yitwa Mamadou Cisse mwacyuye se ba Rubanguka Steve mugacyura bakwizira Olivier uyu nguye ari we rwose ba manager w'abara mukagarura abandi Casemiro Casemiro mukareka kujashaka Casemiro araza Mamadou Cisse rero ubwo nawe tubwira harya kintu 8 ndabona ari umukinnyi kina hagati mu kibuga ava muri Arabia Saudite akagaruka bwa bantu ari amafaranga wa mugane ubwo bari bantu bashaka kongera kuransa kariyeri yabaye abona ikindi cyakina ni akakuyanirira akabaje kwiransira yakinye na Joribo Joribo arayikinye kinaga mu barabo cyo cyakaga ngo yashizemo yewe we kagose nawe we cyo cyawe abacyose ntakunyu ntakunyu babandi twakwa babandi ko nashyira gahofi abo twavuga mu minsi yashize ahubwo basanga byapfuye mukaba muri kugenda mwongeye mwasiye muri system y'abajajabyi yabagenda bajarajara bose we ari ku manager bohereza abakinnyi benshi nawe mukaje ngaho tubwire n'undi twigendere muri Rayon Sports uyu rero Mamadou Cisse nyine ni umukinnyi ukina hagati akaba yakinaga mu barabu mu ikipe yitwa na Jirani ibyo na Jirani Sporting Club ubwo n'andi ma ekipa atandukanye yagiye anyuramo yanyuzemo iwabo urumva akaba n'i Kigali yarigeze kuhaza ubwo aperi yakinaga na Joriba yararimo igihe cyo gutsinda kapiteni AS Otono yarayikiniye to yakinanye na mwene data ni wundi abasho kuba nambarangiye ahubwo numva ari kajaja hariya sinuza wakinaga muri AS Otono uyu munyeza mu Apple Pavel sho sanga na yamushishije numva ari kajaja abye ariko nyine umukinnyi ushaka amaramuko wa muntu ubwo Mamadou Cisse turamu ndetse wumva rero buri munsi giye nkubwira babiri bashya sinye ndengabo ugaje uzazana abantu bashya wayavuze ndabo bari kugushaka nkubwira abandi babiri abamanage bari kuzengurutsa bari gusa reke bango babazana muri aperi ikitwa umutoza nahizi zina wapi byanze pe aracyahari se igihuha ntawe oya arahari rose mukanya ngo wasanze mvugana nabo ariko bose rero baranseka ngo atari ko waretse umutoza urashaka kumutangaza umutoza se aryamye tennis club yambwiye ati iyo muvuze umutoza abamanage bazamura ibiciro bye bari kukubwira bati wararindagiye urumva ati iyo uvuze umukinnyi abamanage bazamura ibiciro bye narese abakinnyi kubavuga none se reka gutanga amakuru neza nyine yari namba nacu kumbenda tukagira abamanage babo tukumbura n'umutoza rero icyumweru gitare ari kidushakira mutanga zake umutoza na hamagaye abapicu irabanze ngo nguye hahita mwira kigende aranse kati giye nibere i Kampala urumva dore kwa gatandatu kuragira umva icyo ugiye kudushakira kwa gatandatu kwaje aba bakinnyi ba Ruwanga baraba bagihari barahari ba pamu byagenze bitunga yari bizire tarabo yatangiye kugenda 33 nabangaye harabo yatangiye kubita ririza uragira uti baka ashobora kuba yarayibonye undi nawe yibonye ni parufeli shati dushakire mu bandi rero n'aba banyamahanga umugani wari unidasi zabatunga bose
Nyoza mitoroshi muvuga mu munyamahanga mu itaga Tarisisi tunga bose. Ya munyamakuru mwiza w'urundi. Nakukundaga cyane. Ngorere izaba tunga bose ambere. Tunga bose n'agukije ari sazo ya tuze arari mu Kigali. Abari akuri mu komite olympique. Tarisisi tunga bose. Eh ari kumenya hari ku. Harari. Shuti ya Desire. Namukundaga cyane Tarisisi tunga bose. Ariko ngo arimo na Dani muri minsi nawe bari washakwa kandi uyu munsi ayicacira baratinza ahubwo Dani Sanda we yari igendera avuga ati bye sizagaruka amasezerano yararangiye yakaravuze ati rikare ku mutozo cyangwa se mwari mwatije muri Marine ubwo nawe nyine bari bazakubitira aho bari bagira ababensheri nka 20 none ni dasi muri Rayon Sports bimeze bite yanne kugira utuntu tubiri muri bose aha akantu kamwe reka nkavuga nubwo n'ubundi gihe n'ubundi byose ni kimwe Rayon Sports burya ntabwo igendera ubuntu yewe cyangwa se ngo Rayon Sports ngo turaje ngo turasinyanye ngo birarangiye ngo mucyo ngo gusa ngo tuzajya tuvanamo ibaba yasohoyemo kera aya mbere yakenyereho kuri ya masezerano hejo n'ubundi uratubwira uti kambabwire tubwire nyine nkuru z'isorongo biravugwa ko miliyoni ngo ni mu musogongero umusogongero wo muri ariya mafaranga 60 Rayon Sports ishobora kuzihabwa hanyuma yarazihawe ahubwo reka y'amapurusantaje yandi akazagenda aza nyuma rero amasezerano yaba ari menshi amasezerano nk'uko ubivuga rero ni dasi impamvu yajemo amapibulisite menshi sibyo niyo bishyuye nubwo ngo bazajya bayamamaza urumva ku mwenda ku makipe yombi ibyo byo byaravuzwe sibyo yewe birahari urumva ntabwo ibyo bintu wabijyane kuburandika ku kibuga urumva bizaba bihari ntazemo na bya no kwamaza ku kiganiro cya time na social media zabo nase urumva ngo rero yenda bazamwambara iyo mpamvu iyo kontara yabanje kujya kubyakwa byitwa kwamamaza tapandigo abatari bayizi ngo bagomba kuyimenyera aho ngaho none ibya pourcentage rero bizaza kubatangiye kugura amakarita ariko 50 miliyoni 60 rero yasubiye ishatse yabyo kwikopesha niba batarayiha wenda uri giye transaction dollar money bitarakunda bizera economy warayize sha warayize poste nyuma hari cyo bita transaction dollar money amafaranga akava kwa Leonidas akinakwa ariko ugomba kugira PS yayo ugomba kubanza kohereza PS yayo na za money circulation na za monetary policy ubwo rero uti Leonidas ndabona agenda ababambwa abica cyucika kiwe yakavuze miliyoni 60 ngozo ubungubu bashatse baba bakuvuga ati piyese yo gusaba amafaranga barambagiza izo nizijye muri tasi ubwo rero Rayon Sports akayo n'akayiryamye akifite ubu 60 ngo imaze kuvuga ngo yabarirwa ubu yajya ku isoko gushaka abakinnyi nibishatsemo nka batatu babiri babandi rero bo muri Senegal babantu bo muri Senegal ngo barahari ariko ngeze reka sende bavuga amazina mwana wa mama ngo barahari ariko ni babandi n'ubundi nk'ibi bya Deni baba bavuga batari ko dufite abakinnyi mwabafata cyangwa bimeze bite ejo uzambwire nzakubwira kampani yawe Rayon Sports abo bakinnyi banyu ni bazima cyangwa ni bya bindi byanyu n'amafoko yatafurika mudupfurika ni muzabazane turebe ntabwo tuzapfa kugura bakore test se birumvikana ngo baje kuba testing Rayon Sports yarahiye ko na test izongera gukoresha ni ukuza usinya bavuze ko uretse abakinnyi b'abana bafite mu nzovu ubu ngubu urumva na Julien Mette ariyo arimo arafasha abatiste kujya bajonjura abo bana urumva kwa batiste ngo ko bishobora kuba byarapfuye bamushyize ku ruhande yangwa ashobora kuba yavata ariko ntange mugira ngo nzajya mbona aho mumboneye utoragura mbona uko nzajya nkorera itorero na pasiteri kwa hembwe ayo wa pasiteri wawe namwemeye namwemeye batiste se aravuga ati agafaranga muri kuma ni gake waragusengera ukamukira tarane araguhanurira ugahita wishyura batiste ati iki batiste ati nange ntabwo nakomeza nakorera itorero nange mugira akantu umuntu agamo yego ndabyemera ndi umwana w'ikipe ariko se ndarihirwa
ese iyo nje ku kibuga mwibwira ko si transport ese iki kizuba mba ntorezaho da nirwa nsakuza nabo bana muri ka aba batiste muri kakajwe cyangwa mwari ikina nibi mwibwira ko ibyo bintu bipfa kugenda gutyo gusa sinsarara ubwo rero iyi rayon ubwo arimo arakora na jurele rero ni dasi ikibazo ifite rero kuri amafaranga miliyoni 60 yari ni kimwe Rayon Sports nirihemba abakinyi umushahara w'ukwezi kwa kane sibyo ariko ibyo guhembura bijya muri bishakaho iki kandi mbikubwira nyine ko amafaranga ashobora kuba rero bagiye kubanza kujya gukemuza barayagura abakinyi byaba biri hata kandi nkubwira ko babanza imishahara kujya abakinyi babona uko bataha ariko rero nabyo nibyo tuba tubigaya guhemba abantu sibyo byiza kuko abakinyi benshi bafite kontara n'undazi zirangizanye n'ukwezi kwa gatandatu niko subizi guhemba abakinnyi si byiza kuko urumva none nibaramuka batabahembye kuno kwa gatanu kwa gatandatu baza kukwishyuza kuko muri kontara yawe wacyanditse twemera nka ba bantu bantakigenda ngo yangugura umukinnyi ngo ibintu ngo bizaba biza ntabwo nyine iyo nawe wabanza ugaragara yo birangira ugiye mu manza agiye kurega urumva abakinnyi bo baravuga ngo kandi iturufu Jean Fidèle yazanye atsindisha abariyo n'ubagikomereje kuba ariyo kuyirinda imanza ndetse no gustabiliza nawe aratinya urwo rubanza kuko abakinnyi bagera mu mezi ariko gatandatu ni na ku ikipe mu Rwanda arimo arashaka ngo yishyure ukwezi kwa kane no kwa gatanu abakubita rilizi leta mugenda none si bitwavugaga bya Kiyovu si icyo cyabiteye urajya kugura abakinnyi nabo ufite utarabishyura ndetse nabo ntunabagure bya nyabyo ukisanga mu kidere cya miliyoni 100 ingahe cyangwa si ijana ikipe ikagwa kawo no mu minsi iri imbere nibo bakugaruka ubwo rero Jean Fidèle arimo navuga ati reka twongeranye n'utundi twahita amezi abiri bigende kuwa gatandatu atazagira abagira ati twarangije no kuwa gatanu imikino yarangije tariki 12 hanyuma dusigare turwana no kugura dushaka yo kugura twabaha ibyo tugomba kubaha ko arabwira ati nibikubita mu kuwa gatanu kandi kontara zabo nyinshi zirangiranye n'ukwezi kwa gatandatu bose bazavuga ati dufite amezi atatu muri kontara urakivugaho iki witindatinda wowe iki gitekerezo njyewe ishyigikiye ko ahemba nukuri urumva n'undi wese akugira ngo amadeni azamutware mu manza ahubwo ngo tujya twiyumvira ngo niyo nsohore tugure umwataka harya mutangaza peyiroro bwingana nka gute pero rero makumyabiri na ararenga abagore se ntibajyaho n'abagore harya babishyuza n'abakozi ahubwo ni hazajyamo nka mirongo ine bose basaba abakozi ba resiko ariko abagore se ubwo ntibahemba ya yanditse ya sikoro ubwo ntibagore sikoro nayo ntihemba ku bagore ya sikoro ibintu yiboneye udufaranga nkaho yatuguze umukinnyi w'abagabo ego tu ni utw'abagabo kandi bavuga ko ikipe zose ari izabo ekipe zose ni izayo ni izayo ariko se iyo yenda ni ay'abagabo bahembe bose abagore ubu ni ukuzahura aya ni ayo kuzahura abagabo abagore baravuga ati natwe dukeneye agashahara yo kuba yo kuzahura abagabo akuwa kane nawe kuwa gatanu inzara yari yavuze ubu nawe bagomba gushaka hanyuma mutangazaje rero nidasi rero yaratubwiye kuri ibyo by'abanyasenegali uti barahari barapfa abanyasenegali bosiporo muri gahunda yayo yavuze ko nta tesite kereka uwo mukinnyi wenda yabonye nko kumumena muri ya marushanwa ikabona ko afite iyo tekinike ariko ubwayo uvuga ngo izanye abakinnyi bagiye mujya muri tesite mu nzove yarahiye yavuze ati ariko shabani we ngo baravuga bati rwose turamutse dukomeje kuganira nubwo ngo ari kubaca amafaranga menshi ntarangije umubare wayo uya muhamudishabani wa muhamudi shabani ejo nakubwiraga oya na fositinyo twamwemeje twese wa mwataka wa kesisi uyu we ngo baba baganira rwose baganira bakomeza baganira ariko biganira ariko bitagira amafaranga buri bwira bashaka amafaranga nibyo nyine ubanze babaganiriza nyine bazabihe ubwo rero Rayon Sports ubwo nyine nk'uko avuga Julien Metel aracyareba muri babo bana arunguruka yabwiye ati zitareshanu ndazikure ariko harya nta muntu wansabye bya wadera wazanye ariya mpayirandi vuba ariko cyangwa niyo mwavuganye sinzi ukuntu ntiyasoje fositinyo yari aje abyongoraho ntiyasoje amasezerano yibagirwa yarayashoje ariko ngo afite byinshi byo kuvuga ariko bavuze ko puritaro ari umugabo mwiza rwose w'umupadirazi umwigabo mwiza ngo ariko arimo abandi ariko na wade aravuga ati nanjye ayi have a project here iyi ni rwanda nawe agiye gushaka ama project mu rwanda abantu niyo bashaka kuyobora ariko se bageze i kigali bazi ko adashaka gutaha mutangaza ku isoko ryo mu rwanda se rero nta kidekereza bwo hari iragitekereza itarahemba wicyo kirahego se wacyara udafite inote reka mutereta urashaka kumushuka ngo akuzanire igihugu
mubaze reka mubaze mutanga sa aperi niganira n'abakinyi bijita aperi fitaho yayana kwikopesha kubizika bizayabona iyo se siko yahoze umukinyi mushobora kuganira ukazayamuha abakinyi bari kuganira wa muntu wambwira uti ntabo wa muntu n'icyo umurengeje inama urumva bitarenze uyu munsi ku mugoroba nk'uko bavugaga abanyasenegal bahari ariko n'ejo hari yabaye yabaye ariko ntabwo yabaye ntacyo nta kinini yavuzeho kuko na esg niyo yari anaharera akiva ku ishuri ibura esg yaje uriya munsi wa press conference yari amaze iminsi ku ishuri iriya ejo twavugaga ntacyo yavuze ntacyo ariko babe barambagiza abakinnyi barambagiza izo za polisi ziri kurambagiza ntizigure waba urambagije umukinnyi mukamuganira kare aha polisi igifurumba abantu bari barakenyereka se rija bamutwaye yamuhaye ni uko yageze mu ikipe y'igihugu agahita ubwo rero ni ibyo ngibyo ibyo twaba tuvuze hanyuma sugira ngo hari igisigaye nibyo ibyo ariko nyine dusoza muri aya makipe nayo nibyo ngibyo ariko hari inteko rusange harabanza haba inama ya Rwanda Premier League nyine baje kunyirukansa n'ese ikintu Kigali witwa Shema ngo yarekure amafaranga urumva yabwiye umujyi wa Kigali mubanze namwe mwisakasake mutuzamure bajeti ibyo ngibyo ntibihora bivugwa tenisi ibyo nta cyishyura gano yarumva yavuze ati uyu mukinnyi ndamwishyura kugira ngo twemere kugura abakinnyi ariko se ngiye muranyizeze iki wawundi wawundi batsinze umunyakameruni umujyi wa Kigali uricecekeye yewe umujyi wa Kigali urimo utegura amatora n'ibyo muhimbira Shema n'abandi bo muri Kigali nabo bari kwibaza bafite ikibazo nk'icya ya Kiyovu twavugaga nyine niyo nawe Shema nawe yabwira nyine gutyo ejo tuzamera dute ahora abibabwira rero nta gishya utuzaniye yamye abivuga nibyo yagarutse abivuga na n'ubu nibyo akivuga nta gishya kirimo inteko rusange nako mbere y'inteko rusange ku munsi w'ejo hari inama ya Rwanda Premier League Rwanda Premier League ubwo bazaba biga bodi ubwo nyine ni ba Juvenali kuko Juvenali aracyarimo nk'uko abyaramye aracyarimo hakora mu cyatsi akoramo ni akabye ntabwo yagiye kwiga amahugurwa muri Tanzania amahugurwa zenda yajugunye ubwo rero iyo nama icyo bazaba bigaho ni nabyo ni bya bindi by'ibyifuzo n'ibiki n'ibiki bazatanga kugira bazabitwara muri asambure bitandukanye n'ibyo bazaba bapresenta muri asambure jenerali ya Afurika barayikoranye mu Uganda ubwo ni nyuma y'umuganda byensire I have tried to call asambure jenerali ya Afurika fase umurongo w'ibyigwa harimo iki ndiye tubwire umurongo w'ibyigwa wa asambure jenerali ya Afurika hari ibisanzwe se ikiba gikomeye ni icyo cy'abanyamahanga ibindi ngewe sinjya nkunda kubitinda ahubwo bya finanse ngo byakingwa amategeko finanse ntabwo irebwe mu hariya amategeko ni ibibazo byinshi rero bazashyiramo abanyamuryango mashya asambure jenerali itagira amatora nyine burya ukunda amatora irasanzwe nta kidasanzwe abanyamahanga nyine urumva ko babyiga kwiga ku banyamahanga bazabyigaho ndetse no kureba uko bakoranye na Rwanda Premier League imikorere yabo ndetse no gutangira kugenda bayiha bimwe na bimwe nk'uko uzategura karandire ya shampiyona.